Kwirindanya kuri kutwigisha kureka burundu ibitwangiza kukatuyobora mu gukoresha ibizima bitugirira neza. Dore ibyo kurya by'izima yageneye umuntu, ibinyampeke, imboga hamwe n'amatunda. Bikoreshe neza uzagira ubuzima bwiza. Intambwe ku ntambwe Imana irashaka kutugarura kuri gahunda ya kera, ni ukuvuga ku muntu yakagombye gutungwa n'ibyo kurya biva mu butaka. Dore ibyo kurya by'izima yageneye umuntu, ibinyampeke, imboga hamwe n'amatunda. Bikoreshe neza uzagira ubuzima bwiza. Umwuka mwiza izuba ryiza, gukora kuruka kunywa amazi, imyitozo no kwiringira Imana. Iyo niyo miti twahawe n'Imana. Kumujyangiza hamwe n'ikidakwiye niyo ntandaro y'indwara kuri benshi. Dukwiriye kwirinda twese ngo dukire indwara. Dore ibyo kurya by'izima yageneye umuntu, ibinyampeke, imboga hamwe n'amatunda. Bikoreshe neza uzagira ubuzima bwiza. Nshuti mwese mukunze gukurikirana ibiganiro byacu, abari hafi n'abari kure, abatuzi n'abatatuzi, abo bose tunejejwe no kubaha ikaze muri uyu mwanya kugira ngo tubane mu mwanya muto cyane tuganira ku byerekeranye n'ubuzima bwacu, ibyo benshi bamenyereye dukunze kwita ubuzima bwiza mu muryango. Ubwo ndagira ngo muri aka kanya tubabwire icyo twibandaho, tudatinze tukaba twababwira ko turibanda ku byerekeranye n'isuku y'umubiri, gukora isuku y'umubiri, ndetse turanaganira kuri kimwe mu bikunze kudufasha gukora iyo suku y'umubiri nyine, gusukura umubiri kugira ngo uvemo imyanda. Icyo ni ikimera cyitwa romarin, benshi bazi ku izina rya teyi mu isoko, ngo abajya kubigura bagenda bakita ngo ni teyi, ariko mu by'ukuri izina ryako bakita romarin, abandi nabo aho ngaho ni mu Gifaransa, naho ku Bongereza bakita rosemary, naho abandi nabo mu Kinyarwanda niko twita mudarasini. Abo rero ubwo mu mazina ya gihanga nyine, abahanga mu mazina ya gihanga y'ubushakashatsi, icyo bita non scientifique, bakita ngo ni rosmarinus officinalis. Ubwo ku bandi rero abaduteze amatwi, tukaba tugira ngo tugire icyo twunguka kuri izo ngingo. Ubwo ni ngombwa ko imibiri yacu isukurwa kugira ngo umwanda uyirimo utaba wayiviramo no kurwara. Turagire rero ngo tubaganire kuri ibyo ngibyo. Nzakuririmba mukiza, kuko wamfiriye mami, wanyijije urupfu ubwo nari mubi. Nzagusingiza mami wanjye, ngeze ubwo nzagera iwawe. Tubanje kuvuga rero ku byerekeranye n'isuku y'umubiri. Umubiri ushobora gusukurwa mu buryo butandukanye, nk'uko ushobora no kwinjirwamo n'imyanda mu buryo butandukanye. Uburyo bwo gusukura umubiri rero ni bwinshi, hano ho turaza kuvuga kuri bumwe muri bwo. Hari ugusukura umubiri mu rwego rwo kwiyuhagira, aho umubiri usohora ibyuya ndetse bigasohokana n'imyanda binyuriye mu twenge tw'uruhu. Imyanda ubundi ikaba ishobora gusohoka inyuriye mu nkari, ubundi igasohoka mu myanda usohora ugiye kwituma. Izo zose ni zimwe mu nzira imyanda ishobora gusohokeramo kugira ngo umubiri wikize iyo myanda, ubundi ikaba wasohokera no mu mwuka duhumeka.
ubwo hari nubundi buryo rero bwo kudufasha nyine kugira ngo iyo myanda yirukanwe mu mubiri kugira ngo yirukanemo ibyo wakwifashisha urya cyangwa se imyifatire yawe gahunda y'imibereho yawe wagira ingengabihe yo kubikora maze noneho bikagufasha kugira ngo iyo myanda ibone uko isohoka nyine akaba ari nk'igitero yigabyeho mu mubiri kugira ngo nawe yumve ko ifite amahoro make maze noneho isohoke ive mu mubiri wawe. Bumwe muri ubwo buryo rero tukaba twababwiramo nko kwiyiriza ubusa akaba ari imwe mu ngingo z'ingenzi kugira ngo umubiri usukurwe. N'inzara itari ya buri gihe ntabwo ari bya bindi byo gufata iminsi myinshi ikurikiranye kandi ngo ubikore buri gihe kenshi ntabwo ari ibyo ngibyo, ahubwo no gufata igihe runaka umunsi nk'umwe mu cyumweru ukaba wawugennye maze noneho ugakora icyo kintu cyitwa jeune cyangwa se kwiyiriza ubusa. Niyo nzara rero itari ya buri gihe kandi nanone ntibe inzara y'igihe kirekire. Iyo ngiyo igira akamaro ko gutunganya umubiri igakiza n'indwara nyinshi kandi akaba ari umwe mu miti uvura nanone indwara nyinshi, ikaba ifasha ubwenge bwawe kumenya no gufata imyanzuro, kumenya gufata imyanzuro nyine no kubasha gufata mu mutwe. Umuntu akabaho atari icyemera tete ahubwo ari umuntu uzi kwifatira imyanzuro ku rwego ruhande. Ibyo bikaba biterana nanone ishyaka ryo gusoma ndetse no gusobanukirwa, kumva neza, kureba kure, kwigenzura ndetse no gucukumbura ibintu kugira ngo bibashe kubisobanukirwa neza. Bikaba bitera umuntu gushobora kwitegeka hamwe no kugira amagara mazima. Iyo gahunda ikaba yoroshya n'indwara nyinshi harimo nk'indwara zo mu mitsi mito ijyana amaraso mu mutima, harimo nka sima itera gakorora, harimo nk'indwara z'umutima, umuvuduko w'ikirenga w'amaraso, gusaza kw'imitsi, umubyibuho w'ikirenga na rubaga impande yo mu ngingo ndetse na karizo ari nayo hemorrhoide. Bikaba ari umuti ku ndwara z'uruhu ndetse n'izamara, ku mpatwi ihoraho ndetse n'akaberetwa, ni ukuvuga kuribwa umutwe w'uruhande rumwe, kugabanuka kw'impyiko ndetse n'ibisebe byanga gukira. Ku barwayi musonga nabo byagirira akamaro, ku barwayi gripe nuko, abarwayi angine nuko, ni ukuvuga bya bibyimba byo mu muhogo, ndetse n'abafite ibibazo byo kudakora neza kw'imvubura, kuvuga za glande, zaba iz'imbere, zaba ni izisohora imisemburo ijya imbere n'abasohora n'izisohora imisemburo ijya inyuma. Ubwo rero ubwo nyine abo ngabo bose bakaba bashobora gufashwa n'icyo kintu cyo kwiyiriza ubusa, gufata igihe cyo kwiyiriza ubusa ariko noneho atari igihe kirekire cyangwa se ngo bibe inshuro nyinshi, bibe ibya buri gihe. Nuko ariko noneho kwiyiriza ubusa nanone tuvuga mu bisobanukirwe ntabwo ari ukuvuga ngo wivukije igaburo burundu ibyo kurya n'ibyo kunywa, oya, ahubwo ni gahunda yo kureka igaburo riremerera umubiri muri rusange, ukareka kubyangiriza umubiri bishobora kugwa nabi, ubwo nibiwubuza gukora neza, ibishobora gutuma igifu gikora nabi, amara agakora nabi, ubwenge bugakora nabi, bikaba byakuviramo ingaruka za za ndwara twahoze tuvuga haruguru gatoya. Noneho ibyo byose byashoboraga kubangamira imikorere myiza y'umubiri, byashoboraga kwangiriza umubiri ugakora nabi cyangwa se bikabuviramo kurwara ibyo ngibyo ukabyigizayo, ahubwo ugakoresha ibiwugirira akamaro cyane. Ubwo tukaba twavuga ko umunsi wagennye wo kwiyiriza ubusa ukaba wagena n'ibyo gukoresha birimo nk'imitobe y'imbuto cyangwa se imitobe y'imboga, ariko by'umwihariko ku mitobe y'imbuto tukaba twababwira ko ushobora kugena gufata kimwe cya kane cya litiro mu gitondo cya litiro nyine y'iyo mitobe, no kumanywa ugafata ikindi kimwe cya kane ndetse na nimugoroba. Noneho ukaba wazabikora nanone igihe kindi wongeye kubigena ukaba wafata kimwe cya kane cya litiro y'umutobe w'imboga, noneho ukaba wabigira inshuro eshatu mu cyumweru igihe wagennye gufata umutobe w'izo mboga. Hari n'abandi nabo bashobora guhitamo noneho gufata kimwe cya kane cya litiro batekanye n'ibyatsi binyobwa, ubwo twavugamo nka romare nyine mu kanya tugiye kugarukaho by'umwihariko. Ukaba wafata se amazi watekanye na time, ako bita time, abandi bakaba bakoresha umucayicayi icyo bita mu gifaransa citronelle, abandi bakaba bakoresha amababi ya avoka, ndetse bamwe bashobora guhitamo gukoresha ibyo bita monte, abandi nabo bakaba bakoresha amababi y'umukeri ndetse n'ibindi bashobora gukoresha. Ntabwo ari ngombwa ko ibyo bivangwa, ahubwo uhitamo kimwe akaba ari cyo ukunda gukoresha. Yewe wahisemo nyine kugikoresha n'ikintu kazagikoresha mu kindi gihe. Ubwo rero kuri romare by'umwihariko kuri ya mazi atekanye na romare ushobora gukoresha, turaza kuyivugaho by'umwihariko. Iyo romare ikaba ishobora gukoreshwa mu buryo butandukanye, hari benshi bajya bakunda kuyikoresha mu
gira ngo bahumuze inyama bayitekanye n'inyama nyine ubwo nabaryi bazo ariko mu byukuri mu bisabo mu bitabo byinshi bitandukanye uzasoma nta na hamwe uzasanga bavuga ko icyo romare ibereyeho ari ugutekanwa n'inyama nubwo abantu nyine babikunda ariko ahubwo hari ibyo yaremewe by'ingenzi ku bantu bakunze kugira inganda zikora ibihumura zikora amavuta bisiga cyangwa se ibindi bihumura iyo romare barayikoresha bitewe n'agahumuro keza kayo igira ubundi rero bikaba bigaragara kandi bivugwa hari na byiza ko ikoreshwa mu mazi anyobwa cyangwa se amazi wiyuhagira ubwo no kuvuga nk'abantu bafite umunaniro mwinshi bakunda gukora ibibananiza bashobora kuyishyira mu mazi bari buze kwiyuhagira abandi nabo bashobora kuba bananiwe bakayikoresha nyine abagira umunaniro ariko hari n'abayikoresha mu kwivura indwara z'imbere mu mubiri cyangwa se z'inyuma no kuvuga abarwaye indwara zifata uruhu abo bashobora kuyikoresha mu mazi biyuhagira abandi nabo barwaye indwara z'imbere abo ngabo bashobora izimbere mu mubiri bashobora kuyikoresha mu mazi bicaramo cyangwa se batumbikamo ingingo z'umubiri zimwe na zimwe ubwo no kuvuga ni bain de siège igihe ari kwicaramo cyangwa se bain de pied kubakunda gukandagiramo no na bain de bras cyangwa se bain de main kubinikamo ibiganza cyangwa se igice kimwe cy'amaboko hari n'uburyo bwo kuyifata gukora bain complet kuva gufata ku za baignoire kubazifite noneho rero ukaba waryamamo umubiri wose uretse igice cyo hejuru nyine guhera mu ijosi akaba ari cyo gisigara ahandi hose ukiyinika muri ayo mazi menshi arengeye umubiri wose ibyo nabyo bikakugirira umumaro wo kugukiza umunaniro ndetse n'izindi ndwara zishobora gufatira imbere mu mubiri nyinshi tutarondora muri aka kanya ariko mu kanya tugiye kubabwira indwara zikizwa na romare muri rusange izo ndwara rero zikizwa na romare muri rusange romare tukaba twababwira ko ishinzwe kuvugurura mu buryo butandukanye kuvugurura umubiri ikabitera gufata mu mutwe no kwibuka ikarwanya imbuto z'indwara ikarinda ubwihebe ikabikingira indwara z'utubyimba igatera imbaraga imyanyino z'ibyo kurya kandi karinda indwara z'udukoko no kuvuga le maladie virale ikabirinda umubiri kuryaryatwa ndetse igakingira kanseri ikarwanya rubaga impande ikanatera n'impumuro nziza kandi igatera amahoro mu bwenge ndetse ikagabanya n'uburibwe ikabigabanya n'urugimbu mu maraso cyane cyane ku rugimbu rwa cholesterol ubwo no kuvuga abantu barwaye nka diabete ikabibuza umubiri gusohora ibyuya byinshi ku barwayi iyo ndwara nyine muzi ko hari ababirwara ndetse ikabitera kwihagarika neza ikaruhura impagarike yose ikavura ibisebe byo mu kanwa ndetse ikaba yagura imitsi no kuyirinda gusaza hakaba hari n'indwara nyinshi rero zindi nyine ifasha gukiza ubwo twavuga nko kuribwa mu ngingo asima umwuka mwinshi mu nda bya bindi nyine bituma umuntu agira imyuka myinshi mu nda bigajya bikunda gutuma bamwe bashobora gutura imibiri ya buri kanya abandi bakaba bakunda gusuragura ndetse no kumva ubyimbye mu nda ikaba igira n'uruhare mu gukiza ubwihebe ndetse no kuribwa mu mihore y'umuntu kuribwa mu nyama z'umubiri no kuribwa mu mitsi yumva no kuvuga za nerf kuribwa ku ruhu ikaba ikiza umunaniro nyine nk'uko twabibabwiye igakiza n'indwara y'umuriro ndetse n'ibishyute n'uruheri na n'icyo bita gute n'indwara yo mu ngingo nabakunda kugira ingorane yo gutinda kw'ibyo kurya mu nda n'abarwaye ibyuririza ibyo mu myanya y'ubuhumekero ababuri ibitotsi abafite amaraso agenda nabi abarwaye indwara z'amenyo abababara mu muhogo abaribwa n'umutwe abataryoherwa abafite intekerezo zidakurikirana inyigisho ngo zifate neza abakunze kugira guhumeka umwuka unuka ndetse n'abarwaye akaberetwa nk'uko twabibabwiye abarwaye imitsi yumva nyine abibagirwa ibyo bari bazi abakunda kubyimbagirana kumugufi abafite ingorane zo kubyimbagirana kumubiri na rubaga impande n'ibicurane ndetse no kuva amaraso mu nshinya n'abandi bafite bakunda kuribwa mbere y'imihango y'abakobwa ndetse n'abaribwa bamwe bakaba bana babara mu gitsina ndetse n'abafite ibibazo byo kurwara inkorora n'abafite umwijima ukora nabi abangaba bakaba bashobora kwifashisha romare ubwo rero kuba kushaka kubikurikirana bakaba bashobora kubisanga mu gatabo nanone twabishyizemo agatabo kavuga ku byerekeranye n'ibyigisho bihabwa abasore mu ngando zabo aho ni ku rupapuro rwa 33 na 34
abafite ubushobozi bwo gukora nikorane gukoresha ikoranabuhanga nabo twabarangira nk'urubuga rwa internet rwitwa herbemedicinal.com. Abo ngabo nabo bakaba bashobora kuhajya bakaba bahasanga imikoreshereze ya romare n'uburyo ishobora gutabara umubiri. Hari n'urundi rubuga nanone mushobora kubisangaho mu rurimi rw'ikinyarwanda rw'abagorozi, rukoreshwa n'abagorozi rubamamaza ubutumwa bwiza mu isi yose. Ni urwo rubuga n'uru rukurikira ni wa gatatu, ukayandika gatatu ugashyiraho akadomo ugandika ijambo ubugorozi akadomo org, wa eshatu akadomo ubugorozi akadomo org, www.ubugorozi.org. Ubwo rero abashaka gukurikirana nyine ubwo twabarangiraga aho bashobora kubikura kugira ngo babashe kubisobanukirwa neza. Ubwo rero twavugaga ibyo gusukura umubiri twifashishije gahunda yo kwiyiriza ubusa ndetse no kuba wakoresha bimwe mu bimera uteka mu mazi mu buryo bwinshi butandukanye. Ushobora kubiteka mu buryo bwinshi butandukanye. Hari uburyo bwo kubitogosa, gushyira amazi kuziko yamara gutogota, noneho ukabishyiramo bibukarekera ku muriro akanya gato cyane, hanyuma ukabikuraho. Abandi nabo bakaba bashobora gufata amazi bakayatogotesha, wamara kuyakuraho noneho ugashyiramo bya byatsi ugapfundikira neza iminota igera ku icumi. Ubundi nanone ukaba ushobora kubifata ukabitumbika mu mazi igihe kirekire kitari munsi y'amasaha 8. Ubwo ni ukuvuga wabitumbitse nimugoroba mu mazi, noneho rero ukabikuramo mu gitondo ukayungurura ukanywa. Bikaba byiza kunywa ushyizemo ubuki, ndetse kuri bamwe bakaba bashobora gushyiramo n'indimu ku barwaye indwara zimwe na zimwe nk'indwara z'umwijima za rubaga impande, ndetse n'impyiko kuri bamwe ku ndwara zimwe z'impyiko n'ahandi ushobora kubikoresha. Iyi gahunda rero ukaba ushobora kuyitabaza kugira ngo usukure umubiri wawe, ndetse ukaba ushobora kujya ubikora ubusanije iminsi. Ubwo twavuze gukomatanya nyine bya bindi byo kunywa ibi byatsi bitetse mu mazi ndetse no gukoresha ya gahunda yo kwiriza ubusa. Ubwo rero umunsi wabikoresheje ukaba ushyira ruhande ibindi byo kurya, ukaba ubyibujije iyo nzara uko kurya cyane uko urushaho kukurya, akaba ari nako uzajya urushaho kugira umubiri ukora neza, kwituma ndetse no kwihagarika neza, n'imyanda myinshi igasohoka binyuriye muri izo ngingo. Ubwo ku bandi nabo tukaba tutatandukana tutababwiye n'ikindi kintu ushobora gukoresha kugira ngo usukure umubiri wawe. Ubwo ni ugukunda kurya ibyo kurya bibisi muri rusange, by'umwihariko amatunda ndetse n'imboga ziribwa ari mbisi. Ariko nanone umwitangirizwa ni uko imboga n'amatunda ntabwo bihurira ku igaburo rimwe. Zimwe muri izo mboga rero cyangwa se muri ayo matunda, amatunda nayo ukaba ushobora kuyifata umunsi wo kuyiririrwa, umunsi umwe cyangwa se ibiri mu cyumweru ukaba warangiza gahunda y'ukwezi. Ubundi nanone kuri gahunda y'imboga nayo ukaba twabaha urugero ku gitunguru cya onyo wakamuriyeho indimu ugashyiramo ubuki, ubwo ni ikiyiko kimwe. Abandi nabo bashoboye kuyabona bakaba bashyiraho n'ibiyiko bibiri by'amavuta y'ibihwagari cyangwa se amavuta ya elayo agira uruhare mu gukiza indwara nyinshi. Ibyo bikaba bivura kandi bigakingira indwara nyinshi harimo nk'iz'ibyuririzi, indwara zo mu nzira z'inkari, bikaba byari umuti ku ndwara z'amenyo, inzoka zo mu nda, rubaga impande, ibihaha, bronchite ndetse n'imyanya igogora ibyo kurya, imyanya y'ubuhumekero, impyiko, amara, indwara zifatira mu bwonko, indwara z'amagufwa, iz'uruhu, izo gusarara ndetse n'inkorora. Abarwayi gapfura nabo bikaba ari umuti n'urukingo, ndetse n'indwara z'umwijima, izo mu kiziba cy'inda, indwara z'igifu, indwara zo kunanirwa kwihagarika, ndetse bikaba byongera nitoto mu ngingo z'umubiri. Abasomyi muzabisanga by'umwihariko ku buryo burambuye mu gitabo cyitwa La Santé par les Plantes ku rupapuro rwa 209. Ubwo abo tukaba twabarangiraga, ariko tukaba twabaganiraga ku byerekeranye no gusukura umubiri. Twavuze ku buryo butandukanye bwo gusukura umubiri, ariko by'umwihariko uburyo wakoresha romara ndetse no kwiriza ubusa kugira ngo umubiri wawe imyanda isoke neza, yari yarakomeje kwigira ibinani yaranze kukuvira mu mubiri ivemo yirukanka. Ubwo nyine tukaba ari muri gahunda yo kubagezaho ibyerekeranye n'ibyo twakora kugira ngo tugire ubuzima bwiza iwacu mu miryango. Ubwo tugeze ku musozo naho utaha, tukaba dushimishwa nuko ubuzima bwanyu bwamererwa neza. Icyo buri wese kandi akwiriye kwifuriza mugenzi we nuko yagira nyine ubuzima bwiza. Iyo mugenzi wamerewe neza nawe ugirirwa neza, ajya ku kazi nawe ukabigiramo umusaruro, igihugu kikabiteramo imbere n'itorero rikabyungukiramo.
Iyo umuntu amerewe neza abana abasha kubana neza n'abandi kuko ari kimwe mu bimenyetso bigaragaza ko umuntu afite ubuzima bwiza, ibyo nawe ukabyungukiramo. Umuntu ahirimbanira kugirira abandi neza yamerewe neza nyine mu mubiri, ndetse n'ibyo yakoze byagera ku musaruro mwiza. Iyo abashije kugura imodoka ubwo izo ari kuzagendamo ziba ziyongereye, ibibazo byo kutega bikaba bigabanutse, ziragenda zigahase, iwanyu hakaboneka ibyo kurya byinshi, ukabona henshi uhahira, wenda n'ibiciro bikaba byagabanuka, ubwo akaba ari umusaruro nawe ukuye mu magara mazima ya mugenzi wawe. Ni byinshi rero, iyo umuntu amerewe neza ubwo ni byiza, natwe twumva twishimye. Ni nayo mpamvu tuba tubibigisha kugira ngo namwe mugire umwete wo kubikurikirana, ubuzima bwanyu nibumererwa neza natwe tuzumva umunezero wacu twawutashyeho. Mugire rero ibihe byiza, tubifuriye gukomeza kubana n'Imana, ikomeze kurinda ubuzima bwacu, ubuzima bwanyu, ubuzima bw'abanyu n'ubuzima bw'abacu. Twese hamwe Imana ikomeze kubana natwe, nibyo dukomeje kubasabira muri aka kanya. Abana b'Imana bazatoranya ibyo kurya by'inyubaka mubiri, ntazabari kubwira iryabo ahubwo ni kubw'ubuzima bwiza. Abana b'Imana bazatoranya ibyo kurya by'inyubaka mubiri, ntazabari kubwira iryabo ahubwo ni kubw'ubuzima bwiza.